Ndagushimiye cyane wowe ureba video z'uyu munsi kandi nkubwira yuko kuri iyi channel tubagezaho ibintu byinshi bitandukanye. Hari inkuru zishyushye ndetse hari inkuru z'urukundo, tubereka guteka, turubaka ndetse tukarwanya gusenya imibano y'abantu. Uyu munsi rero niba uri mushyashya ntugende utakoze subscribe kugira ngo ujye ureba amavideo menshi atandukanye kuri channel yacu. Uyu munsi rero mbafitiye inkuru y'umwana w'umusore watwandikiye atubwira ati nimugire icyo mumfasha kubera yuko ndumva umutima wanjye ushenguwe bikomeye. Yaje rero guhura n'umukobwa, umukobwa warutuye ku nzu ku yindi, nk'uko mubizi yuko inzu ku zindi tuba duturanye baza rero gukundana, ariko bakundana bakiri batoya cyane. Umuhungu rero we ntago yari amenyereye ibintu by'urukundo, yakoraga ibintu byose azi neza yuko ari yuko baturanye, yuko ari aba friend basanzwe, ariko umukobwa we muri makeya muri we yari macuwa cyangwa se yari akuze bihagije. Yegera umusore aramubwira ati ndumva ngukunda cyane, ese wanyemerera ukaba umu boyfriend wanjye cyangwa se ukambera umukunzi? Umusore rero byaje kumutera ubwoba ho gatoya ati ese ko mbona ibi bintu bisa nkaho bitangiye hakiri kare kandi tukiri abana, ese mbigenze gute? Umusore rero abisigaho ngaho, ntiyamwemerera, ntiyahakana, ariko aza kugira amahirwe aza gukora ikizami cya leta kuko bari bageze muri high school. Ikizami cya leta rero gisohotse, umusore asanga yabonye bourse yo kujya kwiga hanze. Ubwo rero murabyumva bahise batandukana, umusore afata inzira ajya kwiga mu mahanga, umukobwa nawe asigara mu rugo. Umusore yeze mu mahanga rero yaje guhora in touch na wa mukobwa we, avuga ati nubwo ngiye hari ijambo yambwiye, hari ikintu cyasigaye ku mutima wanjye kandi iki kintu kirakomeye cyane. Kuba narakibyiwe ndi mu bwana bishoboka kuko yuko uriya mukobwa yabivuze koko biri mu mutima. Aho yari ari rero yirinze guhita ajya mu rukundo n'abandi bakobwa, aho yari ari arifata bishoboka byose mu by'ukuri, ndetse ngo yirinda n'uwo yabwira ati ndagukunda kuko iyo ndagukunda yari yayibyiwe ayibikira uwo muntu yasize mu rugo iwabo. Noneho byaje kugera aho ngaho nko mu 2018, umusore rero haje kuzaho akantu ko kutaba in touch cyane kubera yuko distance, murabyumva namwe iyo kenshi ubona yuko mudahamagarana kenshi hari igihe bisinzira. Noneho umusore n'umukobwa ntago bakoze communication ihagije. Mu 2018 umukobwa afata telefone ahamagara umusore ati ese uraho uracyanyibuka? Umusore ati ndakwibuka kabisa, ntago nakwibagirwa wowe mwana twareranywe, umwana twakundanyeho, nubwo nahise nkusiga ariko ndacyakwibuka, ndetse n'ibyo wambyiye byose ndacyabyibuka. Umukobwa rero amubwira inkuru idasanzwe, amubwira ati waruzi n'ibindi, nanjye ndi kuza aho ngaho uri. Umusore yabaye nk'ukubiswe n'inkuba, umutima uramunezererwa cyane ati urakaza neza, ndishimye noneho kubona yuko uje na hafi yanjye. Bya bindi byose wambyiye ndumva ndi tayari kano kanya, ndumva nkuze bihagije, mu by'ukuri ndakwakira. Umukobwa aje rero barabonana, barakundana, biba nka rwa rukundo rwa Romeo na Juliette, niba muruzi urukundo mu by'ukuri buri muntu wese aho bacaga ngo babonaga ari nka nk'impanga kubera ko ntago batandukanaga. Ibyo rero ngo byafashe gusa igihe kingana n'ukwezi kumwe, barakundanye bihagije igihe kingana n'ukwezi kumwe gusa, ariko nyuma y'ukwezi kumwe haje kuba ikibazo gikomeye cyane. Umukobwa arahinduka, mbese bya bindi udashobora kumva. Umuhungu yibaza ikibaye, nta kintu na kimwe yakoze kuri uwo mukobwa, biramucanga aravuga ati ntago nabona icyo mvuga, kubona uku kwezi twari tumaranye
wari nka marayika ariko noneho ukaba mpindutse gutya nta kintu na kimwe nkoze birangoye cyane. Umukobwa rero ubwo ahita mukatira ako kanya aramubwira ati niko bimeze njyewe nawe birangirira ahangaha. Ariko umuhungu aza gutekereza yuko bishoboka kuba uyu mukobwa yari afite abandi bahungu bari gukundana nawe ariko akaba yarabimuhishe. Nubwo we aho yari ari mu by'ukuri ngo yarifashe bikomeye kuko yari arindiriye rya sezerano ya magambo wa mukobwa yamubwiye yuko mu by'ukuri ashaka yuko umunsi umwe yazabimugaragariza yuko nawe yamukunze by'ukuri. Umukobwa rero yafashe gahunda yo kubloka nimero ya telefone y'umuhungu ntafata ikintu na kimwe cyaba kimuturutseho niyo umuhungu yamwandikira akoresheje iyindi telefone umukobwa akabibona ibintu byose ngo arabibloka. So umuhungu rero yavuze ati muri makeya ararwaye indwara yumva yuko adashobora gukira, indwara yimukanye akajyana nayo aho yari ari kuba yarakunzwe akabirindira. Iyo ngiyo yavuga ati ni ngaruka nzi neza yuko nzongera kuba mu rukundo nubwo narindiriya naragerageje kenshi gashoboka nkamwereka urukundo niyo narindi kure ariko icyo anteka no kanya kirushije kuba kibi kurusha uko narindi njyenyine. Ati nimumbwire na nubu ndacyafite urukundo rukomeye kuri uyu mukobwa nubwo yamfatiye imyanzuro uku kwezi kumwe narengize amahirwe yo kumubona akaba afungiye ibintu byose akaba anyanze ndumva ngiye gupfa ndumva umutima wanjye uri hafi gusaduka. Nimumfashe mumbwire icyo nakora ni izihe strategy nakoresha kugira ngo uyu mwana w'umukobwa nongere mugarure nongere dukundane nawe. Nibyo ngibyo rero uyu munsi nabateguriye nizere yuko muramufasha uko mushoboye kose kandi ntimwibagirwe gusharinga iyi video ndetse no gusubscribinga kuri channel yacu kugira ngo mujye mubona video nyinshi nk'izi ngizi. Naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Bye bye.